Mwamutse mwese, murakoze cyane kudukurikira ku muyoboro wa Soma Bibiliya. Turashimira cyane kubw'ibitekerezo byanyu ndetse no kuba mukunda ibiganiro byacu. Nk'uko mugiye kubibona, natangije ibiganiro by'Inyarwanda kubera yuko ubundi nkora ibiganiro by'Icyongereza n'Igifaransa, ariko nkaba nifuza kugira ngo ngeze ibiganiro no kubumva Ikinyarwanda. Niba rero ari ubwa mbere muturebye, ndabinginze ngo mukore subscribe kugira ngo mujye mugezwaho ibiganiro byacu buri gihe cyose bisohotse. Insanganyamatsiko y'iki cyumweru bavandimwe, Kayini n'umurage we. Kayini n'umurage we, reka dusenge. Data wa twese Mana, urakoze cyane kubwira isomo. Fungura umutima wacu kuryakira no kuryumva. Dufashe kugira ngo turishyire mu bikorwa. Mu izina rya Yesu tubisabye, amen. Adamu na Eva bamaze kuva muri Edeni babyaye umwana wabo wa mbere. Ivuka rya Kayini ryazaniye Adamu na Eva ibyiringiro n'ibyishimo byinshi. Eva yemeraga adashidikanije ko Kayini ari umukiza wamusezeranijwe. Nyuma haje kugira ubugizi bwa nabi Kayini yakoreye murumuna we. Biragoye rero kwiyumvisha icyo Adamu na Eva babaye bamaze kumva ko imfura yabo bari bizeye cyane Kayini yishe murumuna wabo, murumuna we Abeli. Mu gitabo cy'Itangiriro cya kane turasangamo inguru y'ubwicanyi bwa mbere, nuko ubumuntu bwamanutse cyane kubw'icyaha. Ariko rwose bagenzi banjye, Imana yita ku bana bayo kandi itanga ubuntu ku banyabyaha, amen. Muri iki cyigisho turahasanga ingingo zikurikira: Kayini na Abeli, amaturo abiri batanze, icyaha uko cyaje, igihano cya Kayini ndetse n'ubi bwa muntu. Reka turebe ingingo ya mbere, Kayini na Abeli. Umugabo atera Eva umugore w'inda, abyara Kayini, maze aravuga ati, mpeshejwe umuhungi n'Uwiteka. Itangiriro cya kane umurongo wa rimwe, umurongo wa mbere. Adamu na Eva bamaze kubona umuhungu wabo wa mbere, Kayini, maze Eva aravuga ati, mbonye umuntu w'Uwiteka ansezeranije. None uyu muntu wasezeranijwe yari nde? Ni umukiza uzakiza abantu ibyaha. Icyo Eva avuga rwose ni iki? Nabyaye umwana w'umuhungu ari we umwami. Eva yizeraga ko yibarutse umukiza we, ndetse yizeraga ko rwose ari umwami we uzamukiza ya nzoka yamushutse. Adamu na Eva bamenye bwa mbere ibyari byarabasezeranijwe. Bari biteze ko Imana yohereza umukiza ako kanya. Noneho Adamu na Eva barishima cyane, babyaye umuhungu, bizera ko umuhungu wabo azaba umukiza wasezeranijwe. Izina Kayini rikomoka ku ijambo ngo kanaha. Mu rurimi rw'Igiheburayo ni kana, bisobanura kubona cyangwa se kugira ikintu. Izina kana ritwereka ko Adamu na Eva bizeraga ko babonye ikintu cyiza kandi gikomeye kiva ku Mana. Izina Beli mu rurimi rw'Igiheburayo ni Hebel. Hebel ishobora kwandikwa mu Cyongereza cyangwa se mu zindi nyamahanga nk'umuyaga, mu Kinyarwanda bavuga n'umuyaga, cyangwa se ikintu cyagira umumaro. Sinzi impamvu Adamu na Eva bitiriye umuhungu wabo wa kabiri Abeli bakamwita umuyaga cyangwa se ikintu kitagira akamaro. Muribuka ko Salomone nawe yagiye avuga ko byose ari ubusa, ari nk'umuyaga. Amazina rero muri icyo gihe atwereka yuko Adamu na Eva biziraga Kayini cyane kurusha murumuna we. Bibwiraga ko ari we mukiza wasezeranijwe. Ituroro rya Kayini rya rimeze rite? Ni ukuri Kayini na Abeli bari batandukanye cyane nk'uko amazina yabo atwereka. Turabona ukuntu batandukanye no gutanga amaturo. Abeli yabaye umwungeri, Kayini aba umuhinzi. Nk'umuhinzi, Kayini yari akeneye imbaraga nyinshi zo guhinga imyaka ye. Nk'umushumba, Abeli yerekanye ko afite umutima wuje ubwuzu kandi wuje urukundo ku matungo ye. Nshuti, twumva kandi bana b'Imana, Imana yasabye inyamaswa n'ibimera nk'ituro. Buri bwoko bw'ituro bufite ibisobanuro bwabyo. Mu gihe kandi yatangaga ituro ry'impano ahaye Imana, Abeli yaritanze ashimira icyo Imana yamukoreye. Kayini we yashaka kwemerwa ku byo akoreye Imana, yashaka agakiza ku bikorwa. Abeli we yashaka kwemerwa ku byo Imana yamukoreye, agakiza kubwo ku
kwizera hanyuma haje icyaha rero ingingo ya gatatu icyaha cyaje gite maze ndiyita kuri Kayini n'ituro rye Kayini ararakara cyane agaragaza umubabaro tubisanga mu itangiriro kane umurongo wa gatanu Kayini yabaye nk'utaye umutwe Kayini arakarira Imana kubera kuba itemeye ituro rye Kayini yumva ko Imana atari inyakuri Imana yashubije uburakari bwa Kayini mu bugira neza bwinshi n'imbabazi Imana yamugiriye inama mu imubuza gukora andi makosa imushishikariza guhitamo neza yahamagariye Kayini gukora icyiza yashishikarije kandi Kayini gutsinda icyaha Imana yari yiteguye rwose kumufasha Imana yeretse Kayini ko impamvu nyamukuru y'ikibazo cye ari icyaha cy'imbere mu mutima we nanone Imana yeretse Kayini ko agomba guhinduka icya kabiri Imana yabwiye Kayini ko akeneye kwifata iyo bita mu cyongereza self control kwifata niba Kayini atiyoye icyaha cyo kiza muyobora maze Imana yamubwira ati icyaha gishaka kugutegeka ariko ugomba kugitegeka Kayini yagombaga kuyobora ibitekerezo bye agomba kuyobora icyaha n'ikimuyobore muvandimwe ese waba uyobora ibitekerezo byawe ese iyo ikibi kiguteye ushobora kukiyobora ese ushobora kuyobora uburakari bwawe cyangwa nibwo bukuyobora reka turebe none igihano cya Kayini Itangiriro kane umurongo wa 12 haravuga ngo nuhinga ubutaka uhereye none ntibuzakwerera umwero wabwo uzaba igicamuke n'inzererezi muri iyi si Kayini yamaze kwica murumuna we Imana yamubajije ikibazo nk'icyo yabajije Adamu ati abere murumuna wawe ari hehe ariko Kayini ntiyigeze yemera icyaha kinigeze agerageza no kubisobanura rwose yashubije ikibazo maze arwanya Imana kubw'ibyo Imana ireka Kayini aba ikivume ku isi yari yamenye amaraso ya murumuna we Kayini yari yahisemo kuba kure y'Imana bityo acirwaho iteka mu buzima bwe bwo kuzerera ariko Kayini atinya ko azicwa akenshi abanyabyaha akenshi batinya gupfa nabo asaba Imana kumurengera Imana imugirira imbabazi hanyuma Uwiteka ashyira ikimenyetso kuri Kayini kugira ngo yerekane ko ntawe ugomba kwicwa Haleluya Imana nubwo Kayini atayumvise yashyize ikimenyetso ku ruhanga rwe ishaka kuvuga ko atagomba kwicwa n'umunyabyaha rero bavandimwe ntabwo akwiriye kwicwa ntabwo tuzi neza iki kimenyetso uko cyaba kimeze kose kitwereka ko Imana yahaye Kayini imbabazi ariko Kayini ntabwo yihanye ariko yarazi ko kuba kure y'Imana bisobanura urupfu Imana rero yita ku banyabyaha kubwo imbabazi zayo Imana igirira imbabazi abanyabyaha n'abatari abanyabyaha ingingo ya nyuma turangirijeho ni ububi bwa muntu umuntu yabaye mubi Lameki abwira abagore be bati amugore we bitwaga Adanazira aravuga ati nimwumve ijwi ryanjye bagore banjye Nimutegere amatwi amagambo yanjye nishe umugabo muhora kunkomeretsa nishe umusore muhora kuntera imibyimba niba Kayini azahorerwa karindwi n'ukurira meki azahorerwa inshuro 77 tubona mu itangiriro kane umurongo 23 aya ni amagambo akakaye Abakomoka kuri Kayini bagiye babi cyane baba babi mu bisekuruza bikurikirana Lameki ni urugero rwiza rw'ibibi yabaye mu gisekuru cya karindwi nyuma ya Adamu Lameki akomoka mu muryango wa Kayini Lameki yishe umuntu nk'uko Kayini yishe Abeli hanyuma Lameki agereranya icyaha cye n'icya Kayini Bibiliya itwigisha uko icyaha cyabaye ubwo Kayini yagikoraga Kayini we ntiyavuze ku cyaha cye ariko Lameki we yarakirase yirase ku cyaha cye Lameki yaririmbye ndetse indirimbo yivuga ibyaha bye yavuze ko Kayini yasabye Imana kumugira imbabazi ariko Lameki we ntabwo yasabye Imana imbabazi yarivuze ati Imana yasezeranye kwishyura inshuro zirindwi umuntu wese uzica Kayini ariko njyewe Lameki nirase ku Imana izo nshuro zo izazishyura 77 umuntu wese umbabaje azishyurwa inshuro 77
mbega inkuru mbi, mbega kutababarira. Yego Lameki yari afite abagore benshi, yirasa icyaha cye, ntiyasabye imbabazi, yumvaga ko akwiye kwihorera byanze bikunze. Banyarwanda, aho twe ntabwo ariko bimeze? Ese umuco wacu wo kwivuga umeze ute? Kwa benshi bumvaga bivuga kwica. Mubitekerezeho bavandimwe, ariko umuntu yakomeje kugira ibyiringiro. Adamu yongeye kuryamana n'umugore we, yabyaye umuhungu mwita Seti. Aravuga ati, Imana yampaye undi mwana, azafata umwanya wabiri kuko Kayini yamwishe. Eva yarafite kwizera kuko ukubohoka kwe kuzanyura ku rubyaro rwa Seti. Impamvu imbuto ya Mesiya yari mu muryango wa Seti. Urubyaro rwa Kayini rwarushagaho kwitandukanya n'Imana, ariko urubyaro rwa Seti rwo rwageragezaga kwiyegereza Imana. Henoki nawe yari mu gisekuru cya karindwi kuva kuri Adamu, ariko uburambe bwe bwatandukanye cyane n'ubwa mubyara we Lameki. Bavandimwe, turi abana b'Imana, reka twigane Henoki kandi tugendane nawe buri munsi. Koko ntiyababariye Lameke yirase ukwica. Lameke ntabwo yihanye, ahubwo yakomeje kugira urugome. Ariko Henoki wari mu gisekuru cyangwa se mubyara we, muri icyo gisekuru we yakurikiye Imana, yitandukanya n'urugomo, maze Imana imuha kuramba agendana n'Imana. Isomo ryacu rigarukiye hano uyu munsi. Tuzongera tuganire mu cyumweru gitaha. Ndabizeza kujya mbagezaho ibiganiro buri cyumweru. Nyamuneka musangize umuryango wanyu na bagenzi banyu izi nyigisho. Imana ibahe umugisha naho mu cyumweru gitaha.